genda muri sosomo imisigati urarondera umwimbye wagiye ukabura nta mwanya babifite se ubutabera yavuze ubundi icyagiye mu butabera kikajya ku byo byose twabyumvise bibananiriza iki gukora ibyo mukwiye gukora nicyo niho cy'ikibazo niho kiri n'icyo mbaza uwo muntu gukurikiranwa ku buryo bw'amategeko nyine cyangwa buriho buzwe abantu bakarenganurwa uwo ngo nawe wigize ishyana kabi ubwo bwenge muturira mu gutuma kuri iki gihugu iyo mwa mwabukoresha muti duteka umutwe w'iterambere muteka muteka umutwe bwo kwiba igihugu kucica bikurikirana ibyanzinduye bikanzana nkaza no kubikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose navuze ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusuka byibagirwa ugatinyuka ugataha ukabyibagirwa kugeza igihe nzongera nkabibaza abantu bakongera bagasubirayo koko ugatinyuka wowe ukaba ukiri hari iyo ukiri n'umuyobozi turabasaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika imbabazi zirampikize imbabazi usaba ndazivanamo iki